Ushaka kumporera uwo mugore ntagucike, Simo. Bebe, nzanira uwo mwana. Ubona ibintu byanze, niba kugerageza byanze no kwihangana byanze, ngwino mu rugo. Kuri iyi si nta mukinnyi utagira umusimbura, urumva neza? Ubu se aramutse apfuye, wazarinda usaza nta wundi mukobwa mukundanye? Liza, nateze kumva amasabano. Chéri, mbabarira nkubwire, ndakwinginze, sinakubwije ukuri pe. Ndakwinginze, hari ibanga nyine mfite naguhisha. Muri aho se mu rugo? Turi aho, tumeze neza. Mama ari aho? Ari aho. Ariko mutwanzeho ye? Ntabwo twabanga. Wari umbeshya ko yaramwe uzaza kwa gatatu, ni kwa kangahe? Mbabarira rwose, nagize izindi gahunda, ariko ndaje, si birangiye nje se? None se neza, mama ko ataguhaye ibigori munzanire? Ibigori twarabimaze, muratubabarira. Rega natwe dukunda ibigori. Urashoboye, icyo cyo. Twakiriza iki neza? Se ugiye kungira umushyitsi? Byihorere, nta kibazo. Urugendo wakoze urumva? Ariko se wa mukobwa ujya kumubaza ngo muba mwakirize iki, abwirwe n'iki byo mwateguye, wageze ukamuzanira icyayi? Reka, hari ibintu yatubwira icyo ari bufate. Hari amata, hari icyayi cya mukaru. Ariko urashoboye, wagiye ukarebera umwana icyanywa. Byibagora, ntabirenze cyane. Muzanye icyayi. Icyo ubona. None se neza, ariko warabyibushye ye? Aha ndabona waranakeye, waratukuye. Ubu se nibyo? Ariko neza, ubundi ubwo mukobwa ego. Se kunkuraho ni ibiki? Ubu ariko uratwite. Ubwo se inda nawe narayikuye he? Abandi se bazikura? Ntabwo mpite mbabarira cyane. Nubwo ubimpishe, ariko rwose ubu se n'igihe utagira amaso azi kureba. Mbabarira, nta mfite ubu, urabona inda yajya hehe? Ah, ukabyara. Kanjye kureba Rebeka, ndabona yanatinze. Urabimpisha se ntizagaragara? Mbabarira, nta mfite. Kameze icyo nzi cyo ni uko uriya muhungu ntazemera ko akarongora, aza agomba kunjyanira umwana. Urumva karipacagura, akimangarika buriya, akagira ngo ndakishimiye. Ayiwe, nzakora uko nshoboye kose, yaba n'uburozi nzabushaka, ariko icyo nzi cyo ni uko uriya muhungu azarongora Rebeka. Sebeyo. Ikintu kiba kije kunkangura bite byawe? Ntabwo bambaye fanta bamuzaniye, bashaka iyi orange cyangwa citron? Shaka citron na orange. Citron na orange, kubera iki se? Gusa zose sinazi. Oya, uranywa imwe, ahubwo nguhe iyihe? Ari citron na orange. Ngeze citron, nta kibazo. Mbese kuzitwara zose? Tonde. Se na orange tuyigabane, yavuze ko nguhe imwe, iyindi tukayigabana. Uretse mwereke nyese mwamubwiye, subize ko nta mugore ugomba kwemeza n'umugabo. Oya, yavuze ngo imwe turayigabana. Uretse- Ngo gutwara ebyiri wenyine, zo hano. Ntabwo wahagera, ndabizi kuri igice se. Sebineza, na hano tuyigabane, ndahamagara mabuja azaba ariwe udukiranura. Tonde. Sebineza, na hano tuyigabane. Tonde. Niba yaravuze ko umwe iyindi Ariko tukayigabana. se mwokabyara mwe, muri gupfa iki? Reka kwihisha niyo mabuja arebe ko uri umugore w'igisambo. Muri gupfa iki? Nta kintu muri gupfa. Ariko se mwokabyara mwe, umuntu w'umugabo apfa n'umukobwa apfa? Muri gupfa koko fanta? Si mabuja, ni ikibazo. Nta kibazo, uhasanga kuko uri kurwanira na bebe fanta, yagufata gute umuntu w'umugabo? Ejo n'ejo bundi ntiyakubera umugore. Umusore wagira umugore w'igisambo gutya? Igisambo ni wowe nese. Yazambira mu nzu. Ko ushaka gutwara fanta ebyiri, mabuja arata ashaka kunywa ebyiri, ngewe akampa imwe yonyine. Mpereza hano nkwiyo, nawe unkwiye. Ese ubundi mva nkubaze, ubu koko muri gupfa fanta, umuntu w'umugabo aka ni agasembuye muri gupfa? Mabuja, Muhari, nta muhungu wa akira. orange njye yimena. Ah, nawe gabanya, dore ko utoroshye. Ngo nta mugabo ugira ute? Ariko nanone nibyo, wabonye umusore wo unywa oranje. Rebeka, nese njyewe nakoze umushinga w'inkoko, uri kubyumva? Ni wowe muntu ufite aha ngaha ushobora kunyumva, ushobora kujya guta, ariko nabonye inkoko warazitereranye wigiriye mu kabari biti. Papa, mba afite akazi kenshi, naho mba ngomba kuhakurikirana, mba mfite inshingano nyinshi cyane papa. Ni ukuri ntabwo ari ukuzitererana, sizifite se umukozi uzitaho akazigaburira, akazi, amazi, hari ikibazo zihura nazo? Nanjye ndahari, ariko urumva ngewe mu myaka ngezemo ntabwo ari kwirirwa mu nkoko n'ibyo. Kandi ikindi kintu uri kumbwira, njye rwose iriya projet y'akabari ntabwo ngiye nayikunze, kuko hariya hari ibigabo bitagira discipline, biba bigukorakoraho bigira bite, amaherezo ngewe nazarwana nabo. Papa, uzi ko bose bazi ko ndi umukobwa wawe? Uzi ko icyo kintu bakinyubahira, nta n'ushobora. Ese ko mumbonye mu gaceceka? Ahubwo twari twigize amatsiko. Ariko wumve amagambo yanjye ko atajya ashira. Umugore nari maze kumuvugisha kuri phone, none niwe mvuze. Reba, uzi ko nibagiwe kukubwira, uzi ko wa mukobwa, wa musore wigeze abahari ifuti, namubonye kwa Yezu. Uwuhe muntu? Wa wundi, wa musore wabahaye rifuti. Akatuzana. Akakuzana. Uzi ko namubonye kwa Yezu? Namubonye. Ese hari ikibazo kuba wamubonye? Nyamara buriya njyewe namaze kumenya yuko agiye gusaba wa mukobwa Nesita. Mami, naje kukugura agafanta kugira ngo twiganirire. Ni ukuri wankoreye umuti, mbese sinabona uko ngushimira, ariko kora ahangaha. Uranyuzwe? Umva, naranyuzwe. Ambwira neza, turaganira, turara tuvuga, bugacya singe sinzira. Ni ukuri. Ubu ngubu urumva warabyegereje umutima umuntu waramwakiriye. Cyane, umva ndagushimira. Ndagushimira cyane, ahubwo tunywe duhage, umva niturangiza. Ahubwo reka nkwibarize. Wambwira. Iki? Nshaka kukubaza amakuru. Yego. Nshaka kukubaza amakuru ukambwira uko bimeze, mbese kuri bya bintu wambwiye. Ibihe byerekeye iki? Nyine urabona hari ukuntu wamumbwiyeho, mbona hari ibintu mbese ugenda umbwira ntiyumvishe. Ngiye nkurikije uko mubona, mbona rwose nta kibazo pe. Nyine ube maso, ibyo ntakubwiye nawe uzabikora. Okay. None se ubwo ko hari n'ibindi nari nshaka kugira ngo umbwire? Nk'ibiki? Ni ibintu byihariye nabitekerejeho mbona byaduteranye, ariko nshaka kubimbwira uyu munsi. Mbwira numve ko atari bwa bushashwa bw'abagore. Mama Rebeka, urumva ibyo bintu ari wowe ukwiye kubwira umwana? Ubuze izindi nama za kibyeyi koko wajya kumubwira ukamuzanaho amateshwa nk'ayo ngayo? Ahubwo reka nigende, ntabwo turi kuvuga rumwe muri ino minsi. Wigira inama ahubwo nziza ya kigabo, iyo uguma ngo twari kubipfa. Genda hoshi, undi ntakimaza kunyinjiriza mu mwana politiki. Urabona? Dore urabona? Ariko igira isuku, igira isoko kuko wowe kamere yawe imeze nk'iya so, yaba uburebure, yaba mu mutwe zero, muri kimwe, muteye kimwe. Sha, mbese nari nshaka kukubaza kubera iki wabwiye Nesita kuriya? Teta, fata ubufanta bwawe, urumva? Aya mafaranga kuramo 1000 wabuguze umpere shengeri, sinkunda ubushashwa bw'abagore. Uzabimenye. Mbabara ndakwinginze, mfukame, mbabara ndakwinginze, mbabara ufite aya mafaranga. Sha wambabarira, mbabarira, abizi ko dukundana, ntabwo naguhamagaye kubera ko ngiye kukubaza amagambo. Basi mbabarira twicare tuvugane, nkubwire ni amagambo bya Nesita birakureba. Ngambabarira, si turi inshuti? Ngambabara umanzi uyafate, asigaye nkubwire. Mbabarire, ni ukuri ngambabarire. Sha urakoze, ngatwicare tuganire. Yego, wisetsa ubusa. Sha si ubwo kubizi ko turi inshuti, ngereka nkubwire ikintu cyantunguye. Nagiye kumva numva uravuze ngo Nesita asenge cyane, Numva birantunguye, ndebye amagambo umubwiye mbona binkoze ahantu, ndavuga nti mami ni gute ashobora kumpisha ari inshuti yanjye, ngiye nta kintu nshobora kumuhisha. Sha wambabara ukambwira, mbabara umbwire, nanamenye uko twabiganira, bugire n'inama. Ariko ushobora no gukora ibintu wavuga ku muntu ujye mu bintu cyane bakagufata ko hari ikibazo bagufite, ahubwo wowe ubwawe icyo kintu wari ukizi. None se reka nkubaze. Ese mabuja kamubaza, oranje ko zinywa amaso ujya urara mukobwa n'isugi? Ndi isugi nyine. Reba ubushagaga afite. Murekeraho, ubu mugeze mu bintu by'amasugi bihuriye no kunywa fanta. Amashagaga afite se yanywa oranje kandi mbona atari isugi? Koko birebesha amaso. Ese oranje ko ari iz'amasugi urara n'isugi? Rekera, urarakaye? Ntabwo ndakaye mabuja. Urakajwe koko na fanta? Ntabwo ndakaye. Uri kwimana urasekeje, nta n'umuhungu unywa oranje pe. Ubu kuko urakajwe na fanta urarakaye? Ntabwo narakaye. Ugiye no kurira. Ego nawe dore jya mu kazi ko intambara yawe ari umunsi. Sebeni urakajwe kuko na fanta? Okay, ejo nzakugurira akawe sibyo? Inywa ko nukamara ejo nzakugurira kandi sibyo? Nta muntu w'umugabo warijijwe na fanta. Uhakumva koko ntiyaguseka. Ntabwo yangiza. Ntabwo yakuriza. Mbona amarira ahubwo agiye gutaka. Ngayihangane sibyo? Ejo nzakugurira akawe. Arigana n'umuhungu kuko wanyweye oranje atazajya bagucishamo ijisho. Nga komeza akazi. Kimabuja kiramukiye. Nta muhungu wanyweye ngo oranje. Ni mwese nabiki. Kikuza kaga kubwana ntabwo nayo kwiga hereza byari kurangira nyikimye. Kanze mbewe nako nigire mu kazi kanjye bafite ikimenyane. Nakora iki se? Ko ndi umuhungu umwe akaba ari abagore babiri nta kibazo. Nigire mu kazi kanjye mbihorere. Ndashaka kukubaza ngo utekereza ko ibyo navuze nari umusazi? Byangiraho ingaruka ndabizi, ariko nawe biri mu nyungu ze. Umva nkubwire rero. Agiye kwiheba ngira ngo gahunda wayivuyemo. Mbese uteze ikibazo naguhamagaye kuri telefone ndakubura. Agatelefone kanjye nanagasize ku ruhande kugira ngo nitegure vuba. None se amakuru? Cyane nanjye ntabwo ngutindije nabyutse kigera. Umva rero upapuro ni hariya. None se ndagenda njyenyine ntabwo tujyana? Oya cyangwa bireke. Oya ntabwo yerekeza amenye ibyo ari byo. Hariya umanutse gato ku nzu ya kabiri. Sindenge hariya hirya. Oya ndagenda makwereka gato ni ku nzu ya kabiri. Ariko mbere yuko makwereka. Ni hafi se? Mbere yuko makwereka ndakubwiye ngo bica mu mpereza yanjye. Nibitaba ibyo namirambira ko uranzi nta mikino ndimo. Ako se ubundi reka nkubarize akabazo kamutse. Uriya mwana wa murumuna wawe ko nabonye ari umwana mwiza, uramuziza iki koko? Umva kandi bya mami, ariko se mami nawe ntukamvangire, uzi ko ejo gahunda yose twayivuganye. Nakubwira rwose nibiramuka bikunze ko nzaguha ibyo wanciye byose ukanabiguha. Ubundi ubwo urashaka iki? Kumbwira se nk'umwana wa murumuna wanjye birakureba. Ngewe nkorera umutariko nkorera umwana mbona ari umwana mwiza ngewe. Barira dore ko abagore mugira amezi kandi sinzakubwira. Ni ampereza nzabivuga. Wa mugore. Feresita ariwe ushaka guhemukira murumuna we? Hari icyo utumvise? Ibyo bintu se birashoboka? Kidashoboka se ni iki kuri iyi? Ariko mama, kubera ko abantu dusigaye twarabaye babi kugeza ubwo Feresita ashobora guhemukira murumuna we? Iyo ni aferi iri toto ariko. Ibyo bintu birashoboka? Iyo ni aferi toto. Ibyo bintu birashoboka? Uravugisha ukuri? Wenda umva utaba kuri iyi si ariko. Uravugisha ukuri? Uri mu ijuru ryawe. Ibyo bintu ntabwo byashoboka. Sawa nyine. Mami, rahira ko atari ya magambo. Rahira ko udashaka kubeshyira Feresita. Uravuze ngo ngira amagambo. Sha hoya, ariko ngewe nkurikije ni gute umwana wawe wamuhemukira? Ubwo nyine bifate nk'aho ari amagambo, njye ntacyo nabirenzaho, ariko uko niko kuri. Gusa ndatunguwe, ntabwo nari nzi ko Felicite ashobora kugambanira murumuna we. Twinywere fanta, nta kundi mwana we. Felicite kugambanira murumuna we. Sawa rero ngenda kubwiye ngo ibyo bintu nimbyumva hanze, nawe ibyawe byose nzabishyira hanze, ubwo ngubwo witegura ibizakurikiraho. Mami ndagiye, agafanta ndakajyanye. Reka tugende, wenda tuzasubira ubutaha. Of course. Oya wazambwiye nare. As long as it's you. Okay, nta kibazo. Ahubwo twazapanga. Okay. It's all fine. Uzambwire. Give me some time ndaje nkuvugishe. Boski, sinzi ko uyu munsi nta nari bugera. Ahubwo ndibutse. Naragiye ikintu nibagirwa. Ndashaka ko dupanga gahunda, uri kumva? Ndashaka ko tuzajya gusura grand frère, ubwo nyine papa wa sibyo? Uzashaka umunsi tukagenda, dore igihe cyose naziye. Sinigeze mbijyamo ngo menye uko byagenze, menye icyo azira. Twakwaye ko ubu ngubu ari cyo gihe cya nyacyo cyo kumenya ibyo yakoze n'ibyo ari kuzira muri gereza. Icyo ndi gushaka, uzambwire umunsi uri free tujyane tujye kuri grand frère, sibyo? I hope ko bizakunda. Ubundi se ko nari nzi ko uyu munsi nta nari bujye, sinzi ko baruhutse, ubundi ugiye. Umva uncle, umukobwa papa yafashe ku ngufu ndamuzi. Kuki? Right now ubu ngubu niwe ngiye kureba, mubaze niba kuko ibyo bintu ari byo koko. Ese hari icyo mbanza kumva petit frère? Nk'ubu ngubu iyo uzi mw'ayo makuru wari usanzwe umuzi, ukaba utarabimbwiye ngo tumushakishe hakiri kare, menye n'uko yitwa, menye n'icyo yakoze cyangwa menye n'icyo bapfuye. Ubundi se umukobwa muzanye mute? Mwamenye he cyangwa wari usanzwe uzanye nawe? Umva ni birebire rwose, ni birebire, ahubwo ndeka ngende kuko ntabwo nigeze muteguza, kandi reba amasaha hanageze bwije. Wait. Ugiye kumureba? Yeah. Okay, it's fine. Nigeze aha ngiye guhindura tujyane ngome njye kureba umukobwa, ko ntabwo wakijyana. I'm coming. Gira vuba vuba. Ngereka nkubwire, nagiye nkwinginga uriya musore atazagucika, none rero araje kukuramo kuko wemeye kurekura uriya musore agenda asaba Nesta umangamanga hano umeze nka nyirabarajonga nka nyirabarazanga. Muri seriye ahubwo reka nkubwire, uzi ko tante yakuntumyeho tegura imikenyero ku itariki 5 uwo musore nibwo azajya gufata irembo, tuzagende tumeze neza. Ejo n'ejo nibyo twiye dupangana ba Nesta ukuntu gahunda zaba zimeze. Reka nawe twitegure tuzajye kwa tante tumeze neza, uwo musore nibwo azaza gufata irembo Nesta. Bamubaye iki kutishimye? Ni Nesta. Ante darasi nta n'isoni kaba kambwira ubusa, kuko nta soni uba wumva ufite koko, ariko utekereza ucitswe n'uriya musore mwiza n'ibigango n'ukuntu yitonda, sha umugariye Nesta koko. Ariko kuki mu mutwe wawe uri zero, uri vide? Kuki umusore nkuriya wamukundira ngo agucike? Ariko mama, uhagize umuntu kumva kumbwira ayo magambo, Nesta ari umwana wa murumuna wawe, ari umwana wa anti, yavuga ngo iki? Yavuga ngo iki? Umva mbese ukuntu ari akagoryi, ari agacucu. Ese ubundi reka nkubwire mama, nta n'ibintu ushaka kuvugana nawe mama. None se reka nkubwire mama, ubundi ninjye wanze umusore w'umudogiteri nkuriye. Ese mama ko yakunze Nesta uragira ngo nkore iki koko mu by'ukuri? Ko Kuba umuhoza ku nkeke akaba yarakunze Nesita, urashaka ngo nkore Ariko iki? ni uburyo, ni ubugoryi bwako. Buriya se ko iyo kamuguyaguye kakamufata neza, ntaba ari we yijyaniye? Ahubwo reka nkubwire, mu gitondo ndashaka ngo wizindure, nkubwire ahantu tujyana. Erega mwana wanjye, ntabwo ari ibyo mushakira ibyiza. Naho utunzwe n'umudogiteri, urumva twaba dukomeye, twaba dufite agaciro. Urumva bisubiramo ngo mu gitondo kare uzinduke, tujyane ahantu. Urabyemeye? Ni hehe se? Ndakubwira tujyane, urambaza si iki? Amajoro naraye ndezwa no kuba njyewe, nta na rimwe nifuza kubaho. Umutima uraryana, amarira agashoka, nta na rimwe nifuza Mabuja! kubaho. Mabuja! Tubonye abashyitsi, mabuja! Babu! Mabuja! Mabuja, tubonye abashyitsi! Kuko kukinkanguriye umwana, unkanguriye umwana wambwira ngo Mwaretse ninjiza imodoka, nayo nyishyize hanze kandi. Ya muganga, bizura umuntu mwiza, ariko boss amuje ko arinjiza imodoka z'abantu ntazi. Imodoka se ije kurara ahangaha? Ese aranzi ko nta kibazo, ndaza kuyicunga, nta kibazo. Okay, it's fine. Akiri umuntu mwiza, ariko boss yarambujije. Umwana. Cyusa, ni iki se kandi? Wavugaga? Ni uyu nguyu. Ubuzima buzahinduka, believe so. Oh, Lisa. Na, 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 na. Oh, I believe so. No. Nta na rimwe nzigera ncika intege, oh I swear. Nta na rimwe nzongera kwicuza kuba ndiho. My life is never gonna stay like this. My life is never gonna be.